Uwiteka, haleluya, kandi ukamutegereza ukiranutse mu bintu Imana ikora, igukorera ukiri ina, mu bintu Imana ikorera umuntu ukiri ina wayitegereje, imuhindurira amateka. Ubundi hari iterabwoba rya Satani ririho kuri iki gihe, riri kuganiriza abantu, cyane urubyiruko, ribabwira ngo ntaho bazigeza, rikababwira ngo nta kintu muzimarira. Hakabaho igihe Satani akuganiriza akakubwira ngo nta n'uwo ufite wo kukwitaho, akakubwira ngo warize ariko wabuze akazi. Ndagira ngo mbabwire, mbatangarize, ubu isi irimo irahendahenda abantu. Satani arimo arahendahenda abantu ngo batakaze, ngo nibura bamenye ibanga ryo kuvugaho imbaraga zibakomeza ziva. Zaburi Nshya. Yesu ashimwe cyane. Murambure Bibiliya zanyu, dusome amagambo y'Imana. Tugiye gusoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice 40, turasoma umurongo waho wa 30. Haravuze ngo, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice 40, turasoma umurongo waho wa 30, niho tugiye guhera. Haravuze ngo: "Abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bagurukishe amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora." Munyikirize muvuge ngo amen. Twongere dushyireho andi magambo y'Imana ari mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo, urwandiko rwa mbere, ibice 4, turasoma duhereye ku murongo waho wa 12. Haravuze ngo: "Ntihakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo ube icyitegererezo cy'abizera ku byo uvuga no ku ngeso zawe no ku rukundo no ku kwizera no ku mutima uboneye." Munyikirize ngo amen. Amazina yanjye nitwa Uwingabire Godanse, Mama Naziri. Naje nturutse ku itorero ryo mu Kove, niho nkorera umurimo w'Imana Kimisagara. Yesu aduhana umugisha. Tugiye kuganira kuri aya magambo y'Imana dusomye. Intego tugiye kuganiraho iravuze ngo: gutegereza Uwiteka ukiranutse havamo inyungu nyinshi. Haleluya, haleluya, haleluya! Gutegereza Uwiteka ukiranutse havamo inyungu nyinshi, kuko muri uru rugendo turimo, muri ubu buzima turimo bw'agakiza, biradusaba cyane ko tugwiza imbaraga z'umutima tugategereza Yesu. Umuririmbyi we yararirimbye aravuga ngo: "Azaza ntazatinda, nk'uko yabisezeranye natwe, azaza ntazatinda." Inyungu ya mbere uhura nayo iyo uba mu buzima bwo gutegereza Uwiteka wihanganye, inyungu ya mbere uhura nayo, Uwiteka guhindurira amateka. Hano hari abantu Yesu yahinduriye amateka, ngo mumfashe tumuhe icyubahiro. Murahari? Ngo mugire gutya turebe. Iyo uba mu buzima bwo gutegereza Uwiteka, haleluya, kandi ukamutegereza ukiranutse mu bintu Imana ikora, igukorera ukiri ina, mu bintu Imana ikorera umuntu ukiri ina wayitegereje, imuhindurira amateka. Nasomye amagambo y'Imana arandyohera cyane. Nasomye mu Itangiriro, nsoma inkuru z'umuhungu bita Yozefu. Yozefu namuhereye atoneshwa na se ari umwana mutoya. Yozefu mureba yangwa na bene se. Yozefu mureba bamugurisha. Yozefu mureba ageze mu bunyagano, hahandi bamuguze kwa Patifari, ari gukora akazi ko mu rugo, ariko ntiyiyambura Uwiteka, akomeza kumutegereza. Yozefu ndamureba, mureba banamugeza mu nzu y'imbohe, ariko akomeza kwiringira Uwiteka. Yozefu mubona yabaye uwa kabiri ku mwami. Haleluya, haleluya, haleluya! Bakristo bene data, rubyiruko. Abateguye iki giterane, gutegereza Uwiteka mukiranutse bizabageza ku cyo Imana yagambiriye, kuko umugambi w'Imana ni mugari ku mwana w'umuntu. Wabona umuntu w'Imana agenda, ukamubona agowe, ukamubona ababaye, ukamubona nta hepfo nta ruguru, ariko iyi Mana twicaye imbere, iyi Mana dusenga, ni Imana idahinduka. Ariko iyi Mana yacu, uko bwije n'uko bukeye, igenda ihindagura ibintu. Mwanyikiriza mukavuga ngo amen, mwakongera mukavuga ngo amen. Inyungu ya kabiri uhura nayo iyo uba mu buzima bwo gutegereza Uwiteka kandi ukiranutse, kuko ibi bintu tubamo bigira inyungu. Ibi bintu yaba bitunguka, ntabwo mwakabaye kuba mwicaye hano mungana mutya. Hari abantu twagiye tubona inyungu kubwo kuba muri ibi bintu. Inyungu ya kabiri rero uhura nayo iyo utegereje Uwiteka ukiranutse, Imana ikugerera cyangwa ikuvuganira aho utakivuganira. Amen, haleluya. Imana irakuvuganira. Narebye inkuru z'umukobwa bita Esiteri. Esiteri, ubundi hari iterabwoba rya Satani ririho kuri iki gihe, riri kuganiriza abantu, cyane urubyiruko, ribabwira ngo ntaho bazigeza, rikababwira ngo nta kintu muzimarira. Hakabaho igihe Satani akuganiriza akakubwira ngo nta n'uwo ufite wo kukwitaho, akakubwira ngo warize ariko wabuze akazi. Ndagira ngo mbabwire, mbatangarize: niba mutegereje Uwiteka mwihanganye kandi mukiranutse, azabavugiraho mutakivugira. Uyu Esiteri yari umunyagano, ariko akomeza gutegereza cyangwa kubana n'Imana. Aho hantu hose yabaye, akomeza kwikomeza k'Uwiteka. Niba hari ibintu biryoha, Imana wayisenga uyu munsi igaceceka, Imana ukayisenga ejo igaceceka, ariko guceceka kw'Imana ntibivuze ko itumvishe. N'iyo icecetse, Imana yacu iba iri mu kazi. Haleluya, oh haleluya! N'iyo icecetse, Imana yacu iba iri mu kazi, kuko ni Imana ikora amanywa nijoro, ntisinzira. Imana yacu iri mu kazi. Uyu Esiteri abaye aho ngaho, ngo yari ari kuregwa na Morodekayi. Babaye aho ngaho muri icyo gihugu, ngo igihe kimwe umwamikazi asuzugura umwami, ngo habaho kuza gutoranya abakobwa bazasimbura uwo mwamikazi bita Vashiti. Ariko kubera ko uyu Esiteri, nubwo yari ari mu bunyagano, yari akiri kumwe n'Imana, akitegereje Uwiteka. Aho uri utegetswe, uringingirwa gukomeza gutegereza Uwiteka, kuko Uwiteka naza azakuvuganira aho utakivuganira. Mwanyikiriza mukavuga ngo amen. Hari abantu muri iri teraniro babonye Imana ibavuganira aho batagera, ngo munyikirize muvuge ngo amen. Mwakongeraho mukavuga ngo amen. Inyungu ya gatatu uhura nayo iyo utegereje Uwiteka kandi ukiranutse, Uwiteka kurinda akaga n'amakuba kari muri uru rugendo. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo amakuba n'ibyago ni byinshi ku mukiranutsi, ni byinshi, birahari pe, ariko mu kintu Imana ikora ku mukiranutsi, imurinda muri byose. Haleluya, haleluya! Kandi umukiranutsi utegereza Uwiteka ntabwo ateze kuzakorwa n'isoni. Iyi si ukuntu iteye ishobora kugucutsa. Iyi si cyangwa se n'ababyeyi batubyaye baraducutsa, bakadukura ku mugongo, ariko nashimiye Imana ku mugongo w'Imana. Iyi Mana mwicaye imbere ntabwo icutsa, iracyaduhetse. Yavuze ngo iki? Yaravuze ngo abo nahetse bakiri urusoro, nkabaheka, nkabakikira. Iravuga ngo imvi zizarinda ziba uruyenzi nkibahetse. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Nari mvuze ngo Imana ishimwe cyane. Nari mvuze ngo Imana ishimwe cyane. Nari mvuze ngo Imana ishimwe. Rubyiruko, mwarakoze gutegura igiterane. Hari igihe ubundi urubyiruko, iyo ukorera Imana ukiri muto, jyewe natangiye gukorera Imana ndi muto, natangiye gukorera Imana mfite imyaka 8, ndi umwana wo mu rusengero. Iyo uhaba ukorera Imana, hari igihe Satani agutega iminsi. Ariko reka mbakomereze muri iri jambo rivuze ngo Imana iyo iguhamagaye iragukomeza. Haleluya! Imana iragukomeza, ikakurwanira intambara uzi cyangwa utazi, izo wamenye n'izo utamenye. Bene data, mukomeze mwebwe muhunge icyaha, mwirinde icyaha n'igisa nacyo. Umugambi w'Imana ni mugari ku bantu Imana yaremye. Mwampera Imana icyubahiro. Hari ingaruka rero uhura nazo iyo udategereza Uwiteka, iyo ubaho mu buzima bwo kuba muri ibi bintu udakizwa neza, hari ingaruka uhura nazo. Kuko niba hari ibintu bibaho bibi bitera umwaku, ni ugukizwa nabi. Iyo uba muri ibi bintu by'Imana, ukaba uri hano mu rusengero, ukaba ukora imirimo y'Imana itandukanye hano mu rusengero, ariko ukabikora ukiranirwa, ukabikorana ibyaha, ejo ugakora ibyaha ukavuga ngo nzihana. Nibyo koko Imana yacu ni inyembabazi, ariko mu bintu Imana ikora igira imbabazi ziyisaguka, ifite imbabazi imbabazi z'Imana zihoraho, ariko inyungu z'ibyaha, ingaruka z'ibyaha urazirengera, kandi ingaruka z'ibyaha ni urupfu. Iyo ubaho rero mu buzima budategereza Uwiteka, iyo ubaho mu buzima budakiranukira Imana, mu kintu cya mbere uhura nacyo, mu kintu cya mbere uhura nacyo, weho ubabariraho abandi bishimiye. Uhurira n'umubabaro hano, kandi aha hantu ni ahantu twageze turushye turaruhuka. Hari abantu baruhukiye mu nzu y'Imana ngo mugire gutya turebe. Iyo ubaho mu buzima budakizwa neza, uhura n'umubabaro, ukababariraho abandi bo bakiriye. Kandi iyo ubaho mu buzima budategereza Uwiteka, ukajya ukora ibyaha uko bwije n'uko bukeye, hari igihe Imana ikureka. Imana igire ku muntu ikamureka, ikaba imuretse akanya gatoya. Nasomye amagambo y'Imana nasanze mu Bacamanza 16, ni inkuru z'umugabo bita Samusoni. Samusoni yabanye n'Imana ku rwego rukomeye. Samusoni hari aho yafashe ngo urwasaya rw'indogobe arwicisha abantu ibihumbi. Samusoni yari afite imbaraga z'Imana, ariko arazikerensa. Amaze kuzikerensa, ngo yajyaga ava kurwana n'ababisha, yarangiza ngo akamanukira kwa maraya, akajya kurara ku bibero bya maraya. Ngo igihe kimwe aho nasomye ngo Delila aramuhendahenda, aramubwira ngo wambabariye ukambwira aho imbaraga zawe ziva. Ubu isi irimo irahendahenda abantu, Satani arimo arahendahenda abantu ngo batakaze, ngo nibura bamenye ibanga ryo kuvuga aho imbaraga zibakomeza ziva. Mu bintu bibaho nabonye, Imana izabarinda, Imana izabarinde gukerensa ibintu by'Imana. Samusoni uyu nguyu avuga aho imbaraga ze ziba, abanza kubeshya, atangira ari utwaha dutoya, avuga ngo wagira gutya byashoboka, Delila akabikora bikanga, ariko agezeho ngo amubwire ukuri nk'uko kwari ku mutima we. Ngo arangije aramusinziriza, amaze kumusinziriza aramwogosha. Ndagira ngo mbabwire ngo Satani nawe ahagurukiye kogosha abantu b'Imana. Ndabinginga rubyiruko, bene data bakristo muri aha hantu, ngo mukomerere ku ibanga ry'agakiza mwamenye. Ngo arangije ngo aramubwira ati wapfa Samusoni, ngo agira ngo ni ibisanzwe. Ndagira ngo mbabwire ngo hari igihe Imana izinukwa. Hari igihe Imana izinukwa ibyaha. Ibi bintu mubona tugeze nyine ni uko nguko. Ubona umuntu ashobora gukora ibyaha akaza mu murimo, ubona umuntu ashobora gukora ibyaha akaza mu rusengero, ubona umuntu ashobora gukora ibyaha agakomeza ntahagarike ibyo arimo. Ndagira ngo mbabwire ngo iyi Mana dukorera, iyi Mana twicaye imbere, nyikundira ko ari Imana ireba itajya yerekwa. Hari igihe ijya ibizinukwa ikavuga ngo, ikavuga, yigeze yivuga muri Zaburi ya 50, iravuga ngo: "Ibyo urabikora nkakwihorera, ukibwira yuko mpanywe nawe rwose, ariko nzaguhana mbishyire imbere y'amaso yawe uko bikurikira." Mu bintu, mu ngaruka uhura nazo iyo uba mu buzima bwo kudategereza Uwiteka ukiranutse, iyo watakaje gukiranuka, mu bintu bibi uhura nabyo, Imana irakureka. Kandi iyo Imana ikuretse ugira iherezo ribi, gira iherezo ribi. Ikindi cya kabiri, iyo udategereje Uwiteka ukiranutse ukorwa n'isoni. Mu bintu bituma umuntu yakorwa n'isoni, iyi Mana yacu twicaye imbere ni Imana idakoze isoni. Hareruya, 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 hareruya! Isoni, iyo wizeye Imana, zishobora gukomanga zikanakubwira ngo: "Ndaje nkukore." Ariko iyo ubaho mu buzima butegereza Imana kandi ukiranutse, Imana iragukingiriza isoni ntizigukore. Ariko muri bimwe uhura nabyo iyo uba muri ibi bintu by'Imana ubikerensa, ukorwa n'isoni. Niryo sezerano Imana yahaye abapagane bo mu rusengero, niryo sezerano Imana yahaye abantu bakora ibyaha bigiza nkana. Yaravuze ngo bazakorwa n'isoni, ngo izajya ibasheshenga, ibayobeshe kubasheshenga. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mutwegekereho inzugi dusenge, twumve indirimbo z'abaririmba. Mutwegekereho inzugi dusenge. Nasomye ijambo ry'Imana nasanze muri Zaburi rivuze ngo siko bizaba ku bamutegereza. Niba utegereje Uwiteka, komera. Niba koko umutegereje ukiranutse, komera. Ntawamwiringiye uzamwara cyangwa ngo akorwe n'isoni. Aleluya! Kuko uhereye kera kose, ugahera no ku batubanjirije, iyi Mana yagiye ibarengera. Ya yindi yagiye iturengera kera, na n'uyu munsi irahari ngo irengere abayo. Kandi Imana yacu iri mu kazi. Nimukomere, ni Imana iri mu kazi. Abantu idafitiye ibambe, abantu idafitiye impuhwe, abantu Imana idafitiye ibambe ni abantu bari gukora ibyaha bigiza nkana. Abo bo nta bambi bafitiye. Mu bihembo ije kubahemba, ije kubahemba gukorwa n'isoni. Muhombeke amaso yanyu dusenga. Kandi iyi Mana ikoze isoni, irazikoza pe, irazikoza. Yigeze izikoza umugabo bita Ahabu, irazimukoza, imutsinda i Ramoti y'i Galiyadi. Ngo yarabanje kumushyeshyenga, iramushyeshyenga kandi imushyeshyenga igira ngo ihamutsinde. Hombeka amaso yawe dusenge. Muri iki giterane, muri izi ndirimbo nziza z'abaririmbyi ziryoshye, mu bundi, mu bintu Imana itumirira abantu bayo, mu bintu bishobora gutuma abantu barara amajoro badasinziriye, gutegura ibiterane biragora. Muri bimwe Imana iba yabagemuriye, ubu yabagemuriye imbabazi. Imbabazi z'Imana zirenze uko tuzitekereza. Waba uri muri iri teraniro utarakira Yesu n'Umwami n'Umukiza? Waba se uri muri iri teraniro waraguye? Zamura ikiganza cyawe wakira imbabazi z'Imana kugira ngo urusheho kuryoherwa izi mbaraga nshya ubwo Imana iraziha abana bayo, nawe uziboneho. Urahari ngo ushyire ikiganza hejuru? Haguruka wowe ushyize ikiganza hejuru. Navuze ngo muhombeke amaso yawe, uhaguruke ku maguru yawe abiri. Yesu abaha umugisha. Nimuhaguruke, ntabwo biteye isoni. Yesu abaha umugisha. Urahari ngo wakire imbabazi z'Imana? Urahari, urahari mu bintu byatumye. Imana ni inyembabazi, kandi Imana yo irareba, ntabwo yerekwa. Nimutambuke mwegere hino, nimutambuke mwegere hino, abashumba babarambureho ibiganza. Imbabazi z'Imana zo ziriyenza, imbabazi z'Imana zihoraho. Muri bimwe Imana yashobora gutuma iteranye igiterane kingana gutya, kwari no kugira ngo uhure nayo iguhe imbabazi. Ngwino wakire imbabazi z'Imana. Ubundi mu gihe Imana irabiha abantu bayo imbaraga nshya, nawe wakira imbaraga nshya. Dukomere Imana amashyi kubw'abantu b'Imana. Muze mwegere hino, mupfukame hano. Natwe niko twaje, kandi Imana yo iracyabyara, Imana iracyatanga agakiza. Nimuhumure, Yesu bahoze batubwira, Yesu ntabwo azabatererana. Nimuhumure, ntazabakoza isoni. Natwe kumwiringira ntibyadukojeje isoni. Haleluya! Tarasidro onima mesidra. Nawe uyu munsi wari umunsi wawe wo kwakira agakiza, nawe wari umunsi wawe. Urabizi ibyo ubamo, urabizi ibyo ukora, urabizi, urabizi. Wari umunsi wawe wo kugira ngo Yesu aguhe agakiza, nawe wakira agakiza, wakira imbaraga nshya, kuko izi mbaraga nshya ntabwo zishobora kumanukira mu muntu ufite umutima utameze nk'uko Imana ishaka. Yesu abaha umugisha. Reka dusabe umushumba abarambureho ibiganza. Tugiye gusengera aba, ariko nawe ukomeze kwitekerezaho. Turabizi neza ko Umwuka Wera yagusuye, watsinzwe, uze gutaha wafashe umwanzuro. Dusenge. Mwami Yesu, turagushimiye, turagushimiye ko waje mu isi kugira ngo utange ubugingo ku ntama zawe, kandi waje mu isi ari wowe ukenewe, waje mu isi ari wowe gisubizo, waje mu isi wemera guhinduka icyaha ku bwacu, wishyiraho ibyaha byose twakoze n'iby'aba ngaba birimo. Turagushimira ko igihe wari uri ku musaraba watakambiye Data nk'aho wacumuye, kuko wari urimo uvuga mu cyimbo cyacu no mu cyimbo cy'aba ngaba. Uyu mwanya ntidukozwe n'isoni rero zo kubakuzanira ngo bababarire ibyaha byabo, bababarire ibyaha bagendeyemo, ibyo abantu bazi n'ibyo batazi, ibyo bibagiwe n'ibyo bibuka. Uyu munsi bibababarire. Cagagura ingoyi zose zabahuzaga na Satani, n'indahiro bibohesheje, n'ibyo bakoreweho n'imihango byose tuyitesheje agaciro mu izina rya Yesu. Tubashyize mu biganza byawe, nibabone ubwishingizi muri wowe, amazina yabo niyandikwe mu gitabo cyawe, ikimenyetso cy'amaraso yawe kibabeho, ibyabatinyukaga bibatinye, ibyabavogeraga ntibikongere kubavogera, kandi byari bibamenyereye uyu munsi bibarebe nk'abahindutse, nk'ababaye bashya. Turabasengeye ngo bakubere ubwoko, ubabere Imana, uruhure imitima yabo, bya bindi bajyaga babamo ubahe kubizinukwa. Imbaraga zawe nizibazinure inzira z'ibyaha zabanezezaga. Ndagushimiye ko bababariye, kandi ndagushimiye ko ubemeye, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Amen. Muraca hariya. Munyemerere itorero mwese duhaguruke, duhaguruke. Haguruka ku maguru yawe abiri. Ngiye kuguha iminota 2 yo kwisengera, ubwire Imana ngo nkeneye imbaraga nshya. Haleluya, haleluya. Bwira Imana ngo ndagusabye muri uyu mugoroba umanurire imbaraga nshya, nibura utahane imbaraga nshya. Twatangiye gusenga, umuyobozi ni Umwuka Wera. Mwami Yesu, ufite imbaraga zirenze uko tuzitekereza. Duhagurukiye imbere yawe nk'itorero. Ni twebwe Mwami Yesu, abahungu n'abakobwa bawe duhagurukiye imbere yawe. Turaguhendahenze, uri Imana ifite imbaraga zirenze uko twazitekereza. Wigeze ubwira Yeremiya uramubwira ngo ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Mana, duhagaze imbere y'amaso yawe, turakwinginze kugira ngo imbaraga zawe uzitumanurire, imbaraga zawe nizitugeraho turabasha kuba muri iyi si irimo ibyaha, ariko ntidukore ibyaha. Imbaraga zawe nizitugeraho turabasha kuguhamya. Waravuze ngo imbaraga ni ziza, muzabasha kuba abagabo bakumpamya. Dukeneye imbaraga zawe Mana, imbaraga zawe turazikeneye mu izina rya Yesu. Duhagaze imbere y'amaso yawe, dusengeye ibyifuzo bitandukanye. Uri Imana y'imbaraga, uri Imana ikora. Haleluya! Uracyari mu kazi kandi turakwizeye, urakomeye. Haleluya! Uri Imana ikora. Turasenze ngo Mwami udukorere ibyo twebwe tutakishoborera, hahandi tutakigerera uhatugerere, bya bindi tutakivugira ubituvugire. Haleluya! Ukuboko kwawe kwiza kube ku bantu bawe, imbabazi zawe zitubeho, izina ryawe rihimbazwe. Tugukomeye amashyi, ababyeyi baguhaye impundu, kuko uri Imana y'imbaraga n'ibambe, mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Twongere Imana amashyi, dushimira umwigisha wacu wigishije neza umwanya ukwiriye. Tumwerekezeho ibiganza, tuvuge ngo Imana imuhe imigisha. Aleluya! Munyemerere nongere mbasabe mwese muhaguruke, bafunge urugi. N'ubundi ndasaba pasiteri wazanye na korali dusengere urubyiruko by'umwihariko. Niyo mpamvu iki giterane cyateguwe, kandi mu by'ukuri urubyiruko rufite ibibazo byinshi. Urubyiruko rurimo rurishora mu biyobyabwenge. Duhaguruke dusengere urubyiruko. Urubyiruko ruri aha tugiye kurusengera, n'ababyeyi bari aha ngaha badufashe, ndetse dusengere n'abana bacu. Urubyiruko rurimo rurishora mu biyobyabwenge, bakagenda bakanywa ibiyobyabwenge, bikabatera kugira ingeso mbi, bikabatera kwigirira nabi. Turashaka gusengera urubyiruko kugira ngo Imana igire ikintu ikora mu rubyiruko. Urubyiruko rurimo rurakora amahano, ariko kubera ko twateguye igiterane gisaba imbaraga nshya kugira ngo uyu mwuka wadutse mu rubyiruko mubi ugende mu izina rya Yesu. Ikindi turi busengere, turazamura isengesho dusengere urubyiruko rugeze igihe cyo gushyingirwa kugira ngo ingo zibeho. Dusengere urubyiruko rufite ubushumeri, barakuze ariko babuze ubushobozi bwo kuba bakubaka ingo, Imana ica inzira aho zitari. Dusengere urubyiruko ruri ku mashuri kugira ngo bagende bere imbuto. Ndabasabye mwihangane, turambure ibiganza kandi ntihagire uceceka. Turakoresha iminota 3 dusengere urubyiruko, abakobwa n'abahungu. Mana yacu iri mu ijuru, turagushimiye kuri uyu munsi. Iki ni igiterane cyateguwe na Minisiteri y'Urubyiruko hano kuri Sejemu. Mana, nyuma yo kumva ijambo ryawe, tukumva ingaruka zo kudategereza Uwiteka, kandi tukabona n'ibyiza byo kumutegereza, twahawe n'ingero ndetse zinyuranye. Twumvise ibya Esiteri, twumvise ibya Yosefu, ariko twaje kumva n'ibya Samusoni. Mana yacu iri mu ijuru, y'umwanya dukuye ibyifuzo ahangaha byo gusengera urubyiruko. Urubyiruko dusengera ni urubyiruko by'umwihariko rwa hano kuri Sejemu. Mana yacu iri mu ijuru, wagize neza ubaha kuvuka, hanyuma baba ingimbi, none ni urubyiruko. Urubyiruko rumwe ruriga, urundi ntabwo rwiga. Hari n'urubyiruko rwarangije ariko ni abashomeri. Hari n'abafite impano ndetse bazi n'imyuga inyuranye ariko ni abashomeri, ntabwo bafite uko bashinga ingo, kandi icyo cyifuzo baragifite. Bihesha umuryango icyubahiro, bigahesha igihugu icyubahiro, n'ibanze ry'itorero iyo bashinze ingo. Mana yacu iri mu ijuru, Dusengeye urubyiruko, dusengeye urubyiruko, dusengeye abasore bari hano, dusengeye abatari hano, dusengeye urubyiruko rw'abakobwa bari hano n'abatari hano, hari abari mu mashuri. Twinginze Imana ishobora byose mubahe kwera imbuto nziza zikwiriye abihannye, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro, kurikije imyitwarire, imikorere n'imyifatire yabo, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Kandi Imana yacu iri mu ijuru, dusengeye urubyiruko kugira ngo Mana abageze igihe cyo gushaka bahe kubona uburyo bashaka, bashinga ingo nziza, ingo zitagukoza isoni, ingo zihesha izina ryawe icyubahiro. Mana yacu iri mu ijuru, ibihe turimo biragoye, ni ibihe by'ikoranabuhanga, kandi urubyiruko ruragenda Mwami rukarohamira mu ikoranabuhanga. Nibo bakina imikino idakwiriye, bareba amafilimi adakwiriye, barara rwantambi bari kureba ibidakwiriye, barara Mwami bari gucatinga, bari kureba amafilime, bari kuvuga ibitari byiza, ibidahesha Imana icyubahiro. Ariko uyu mwanya, kuko iki giterane cyateguwe, dusengeye by'umwihariko urubyiruko rwa hano n'urutuye hafi aha ngaha, ndetse no mu gihugu muri rusange no mu isi yose. Turinginze ngo Mana urengere urubyiruko, Mana urengere urubyiruko, Mana urengere urubyiruko, rushushanyirize ejo heza hazaza. Kandi Imana yacu iri mu ijuru, rurinde ururengere, rurinde indwara z'ibyorezo, rurinde kwijandika mu biyobyabwenge binyuranye, ahubwo Mana bamenye ibyo ushima n'ibyo ushaka, ari byo bagenderamo, iburyo bw'imyambarire ihesha izina ryawe icyubahiro, ibyo bakwiriye kunywa, ibyo badakwiriye kunywa, ibyo byose babisobanukirwe. Mana turinginze ngo ubere urumuri, kandi ijambo ryawe ribayobore muri byose. Mana urakoze cyane, ibyo twagusaba ni byinshi. Twinginze Imana ishobora byose ngo ibehe imbaraga z'Umwuka Wera, kugira ngo babashishwe guhagarara neza badatsinzwe n'uburiganya bunyuranye buri kwataka urubyiruko runaka. Mu izina rya Yesu turabashinganishije ngo amaraso ya Yesu abagendagendeho, abaminjagirweho, kugira ngo bamakinge ikintu cyiza, Mana yacu mu ijuru, kinyuranye. Ijambo rya riravuga ngo bahinduke, batishushanya n'ab'iki gihe, ahubwo bahinduke bagize imitima mishya, kugira ngo bamenye ibyo Imana ishaka, ari nabyo byiza kandi bitunganye rwose, ari byo bagenderamo. Mana turagushimira ko ubyumvise. Iri sengesho Mwami rigere kuri abari aha ngaha n'abataje bari hirya no hino muri uru Rwanda no mu isi yose, kandi tubisabye twizeye kutwumva mu izina rya Yesu Kristo Umwami n'Umucunguzi wacu, amen. Kuba ukunda gusenga ufite umugisha, ufite umugisha, ufite umugisha. Rubyiruko mwese muri hano, mwikomezeho, ni uguhisha, ni uguhisha. Agahinda ni kenshi kuri njye, ibyo nkoze amahirwe aba make, amarira amera nk'isoko iyo mbonye urubyiruko rwishoye mu butinganyi, ibikorwa by'urukozasoni, social media zabahinduye abakoroni. Musaba Imana itubera inkoni itugeza ku gakiza. Ni byinshi biba biduhiga kuko tuba turusha imiringa. Iyo bumvise ukuririmba uvuga Imana, imitima irasimba. Warize amashuri urasoza, ubundi utegura ahazaza. Komeza umuhe ikiganza, mu mutima umuhema ikibanza. Rubyiruko mwese muri hano, kuba ukunda gusenga ufite umugisha, ufite umugisha, ufite umugisha. Rubyiruko mwese muri hano, mwikomezeho, niwe uguhisha, niwe uguhisha. Haleluya. Ibyo ngibyo twabyitaga freestyle tukiri imihanda. Ariko nageze hano usanga ngo ni korasi. Haleluya! Noneho tuvuge kuba muri Yesu, inyungu twakuyemo. Kuba muri Yesu byakoze ibintu bikaze. Ngo ariko kuko Imana yacu ishobora byose, ahatarigeze inzira yarahabonetse, ngo inyanja irakama bwa mbere mu mateka, ngo Abisirayeli bayinyuramo ku butaka. Haleluya! Haleluya! Kuba muri Yesu sha. Kuba muri Yesu jyewe byantuye imitwaro, mfite ibimenyetso by'uko yankuye mu isayo n'ibiyobyabwenge byatumaga ntagira ubwenge. Narabisezeye Yesu mukora ku birenge. Kuba muri Yesu jyewe byantuye imitwaro, mfite ibimenyetso by'uko yankuye mu isayo n'ibiyobyabwenge byatumaga ntagira ubwenge. Narabisezeye Yesu mukora ku birenge. Muyo amashyi ntacyo bitwaye. Haleluya! Yasezeranyije umugisha, ankura mu menyo y'ababisha, ashyira kure y'ibiturushya, ampindura icyaremye gishya. Yesu yankuye mu businzi, nari narabaye akazizi, nirirwa niruka ku by'isi, shagawe n'amabica. Oya yaraje akora kuri swi, ndabonekerwa maze ndamusanga, ngo maze mbone ubwo buranga, mbona ko nta wundi nkwiye kwisunga. Yaraje yo peninga eyes, hindura presi maze birandenga, nzamukorera kuko naremeye. Yasezeranyije umugisha, ankura mu menyo y'ababisha, ashyira kure y'ibiturushya, ampindura icyaremwe gishya. Yesu yankuye mu businzi, nari narabaye akazizi, nirirwa niruka ku by'isi, shagawe n'amabiki. Yaraje akora kuri switch, ndabonekerwa maze ndamusanga, ngo maze mbonye ubwo buranga, mbona ko nta wundi nkwiye gusa. Yaraje yo peninga eyes, hindura pesi maze birandenga, nzamukorera kuko naremeye. Kuba muri Yesu jyewe byantuye imitwaro, mfite ibimenyetso by'uko yankuye mu isayo ibiyobyabwenge nabonaga bintwara ubwenge. Narabisezeye Yesu mukora ku birenge. Kuba muri Yesu yewe byantuye imitwaro, mfite ibimenyetso by'uko yankuye mu isayo ibiyobyabwenge byatumaga ntagira ubwenge. Narabisezeye Yesu mukora ku birenge. Haleluya! Muki twese tugire gutya. Gutya. Yarebye kavukire imiryango y'abakire, ibigendere wikore nabo hasi tuzamure. Yarebye amashuri dore ko twari n'abaswa, aho turi nta jambo, iraziduha ijambo. Ibyo byose ni ibihamya bituma mpora muhamya, abatabyumva nkanjye. Musubize amaso inyuma, ntiyarebye kavukire, imiryango y'abakire, ibigendere wikore, nabo hasi tuzamure. Ntiyarebye amashuri, dore ko twari n'abaswa, aho turi nta jambo, araza duha ijambo. Ibyo byose ni ibihamya bituma mpora muhamya, abatabyumva nkanjye musubiza amaso inyuma. Kuba muri Yesu yewe byantuye imitwaro, mfite ibimenyetso by'uko yankuye misayo n'ibiyobyabwenge byatumaga ntagira ubwenge, narabisezeye Yesu mukora ku birenge. Kuba muri Yesu yewe byantuye imitwaro, mfite ibimenyetso by'uko yankuye misayo n'ibiyobyabwenge byatumaga ntagira ubwenge, narabisezeye Yesu mukora ku birenge. Twongera tugira gutya. Kiye ntacyo bitwaye. Ibuka nawe cya gihe ugenda ubona nta nzira, Imana urayitakira ushaka kwigutabara, minerivare yabuze, kwiga ubona bihagaze, nabyo waramwinginze, nabyo urabona arabikoze, iby'umubiri byabuze, kurya ubona bihagaze, nabwo waramutakiye ubona arakugaburiye we. Ibyo byose ni ibihamya bituma mpora muhamya, abatabyumva nkanjye musubiza amaso inyuma. Ibuka nawe cya gihe ugenda ubona nta nzira, Imana urayitakira ushaka kwigutabara, minerivare yabuze, kwiga ubona bihagaze, nabwo warayinginze, nabyo ubona arabikoze, iby'umubiri byabuze, ubona nacyo ukimaze, nabwo waramutakiye ubona arakurengeye. Ibyo byose ni ibihamya bituma mpora muhamya, abatabyumva nkanjye musubiza amaso inyuma. Kuba muri Yesu yewe byantuye imitwaro, mfite ibimenyetso by'uko yankuye mu isayo n'ibiyobyabwenge byatumaga nagira ubwenge, narabisezeye Yesu mukora ku birenge. Kuba muri Yesu yewe byantuye imitwaro, mfite ibimenyetso by'uko yankuye mu isayo n'ibiyobyabwenge byatumaga nagira ubwenge, narabisezeye Yesu mukora ku birenge. Haleluya. Tuzajya tuvuga aho yaducomokoye ntacyo bitwaye, ni vuba cyane nta nubwo ari kera. Noneho yo kuririmba indirimbo njya mfata nk'isengesho ryanjye rya buri munsi, ko naje gusanga ibi bintu ushobora kubijyamo, Mana yagutabara ukigira uwa danje wongere. Haleluya. Indirimbo yitwa Inzira. Ariko ndagukunda wa Yesu. Mbwira Mana, nahisemo nkeneye inama. Ngwino ufate ingamba mu byo nkora byose unyobore, no mu bakomeye sinzirata icyubahiro, nzaba uw'umumaro iwawe no mu itorero. Iyi nzira Mana nahisemo nkeneye inama, ngwino ufate ingamba mu byo nkora byose unyobore, no mu bakomeye sinzirata icyubahiro, nzaba uw'umumaro iwawe no mu itorero. Amen. Uzandinde kwishyira hejuru, ubwo nzaba ndi mu bakomeye, ngo ndeke kuzatanga ihumure mu bantu bafite ibikomere. Uzandinde kwicara ku ntebe ngo nkandagire bamwe bihebye, uzamfata unshyire ku mugozi ibinyoshyu byakubushobozi, uzampe kuzaba umuvugizi ibyawe mbitereza imusozi, uzampe kuzakabyiza inzozi kandi uzambere ni muyobozi. Uzandinde kwishyira hejuru, ubwo nzaba ndi mu bakomeye, ngo ndeke kuzatanga ihumure mu bantu bafite ibikomere. Uzandinde kwicara ku ntebe ngo nkandagire bamwe bihebye, uzafata ushyire ku mugozi ibinyoshyu byakubushobozi, uzampe kuzaba umuvugizi ibyawe mbitereza imisozi, uzampe kuzakabyiza inzozi kandi uzambere ni umuyobozi. Iyi nzira Mana nahisemo nkeneye inama, ngwino ufate ingamba mu byo nkora byose unyobore, no mu bakomeye sinzirata icyubahiro, nzaba uw'umumaro iwawe no mu itorero. Iyi nzira Mana nahisemo nkeneye inama, ngwino ufate ingamba mu byo nkora byose unyobore, no mu bakomeye sinzirata icyubahiro, nzaba uw'umumaro iwawe no mu itorero. Haleluya. Nanone mukihe mwakiha. Uzampe kuzakorera ijuru nubwo naba ngenda n'amaguru, uzampe kuzamenya amakuru yavuzwe n'abasogokuru, uzafashe n'ubwoko bwawe ushaka kuba imbere yawe, nabo batanga ibyo ubahaye batabeshya itorero ryawe. Kandi uzandinde kwigira igisare mu nyanja, uzambere umusare ugize ibyago mutabare, mvuga izina ryawe wamamare, bikore nashaka ubwamamare, nijya kubikora ntubyemere, ibyo nkoze byo subinyobore, uzame kugakorera ijuru nubwo naba ngenda n'amaguru, uzame kuzamenya amakuru yavuzwe n'abasogokuru, uzafashe n'ubwoko bwawe ushaka kuba imbere yawe, nabo batanga ibyo ubahaye batabeshya itorero ryawe. Kandi uzandinde kwigira igisare mu nyanja, uzambere umusare ugize ibyago mutabare, mvuga izina ryawe wamamare, bikore nashaka ubwamamare, ninjyo kubikora ntubyemere, ibyo nkoze byose ubinyobore. Iyi nzira Mana nahisemo nkeneye inama, ngwino ufate ingamba mu byo nkora byose unyobore, no mu bakomeye sinzirata icyubahiro, umumaro iwawe no mu itorero. Iyi nzira Mana nahisemo nkeneye inama, ngwino ufate ingamba mu byo nkora byose unyobore, no mu bakomeye sinzirata icyubahiro, nzaba uw'umumaro iwawe hano sejemu. Haleluya. Turabashimiye cyane kuba bitegeye amatwi. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Korali Gosheni seje mu mutambuke muze. Uyu nguyu twamwakiriye ahangaha agiye gupfa kubera ibibazo bitandukanye. Yari umuntu ukomeye cyane, ariko aza afite ibibazo yenda gusandara, ku buryo yambaraga ikanzu bakagira ngo ni umudamu, yajya ku muhanda, ariko hamwe no gusenga Imana agenda agarura ubuzima. Arabatizwa, yizera Umwami Yesu nk'umukiza. Ubu nawe asigaye aririmbira Imana. Amafilime yakoraga n'izindi ndirimbo zose yaririmbaga arabireka, yarahamagawe. Imana igukomeze rero. Aleluya. Dutangiye icyiciro cya nyuma, ni finali. Finali. Ubwo rero cyokoza abaririmbyi bashobora kukurazamo ku ndirimbo imwe, mugerageze ntimutinde mu ndirimbo cyane, kandi amakorasi twayaririmbye byarangiye. Ngiye kuririmba indirimbo ebyiri gusa kugira ngo twakire korali Gosheni yaturutse i Musanze. Ubwo ngubwo yo iri buze kuririmba kugeza igihe ishakiye. Niko bimeze. Nibarangiza kuririmba korali Gosheni sejemu, hari icyo tuza kuvuga duhe korali Gosheni. Korali Gosheni yaturutse i Musanze, haleluya. Abantu ba sejemu bakunda indirimbo n'ijambo ry'Imana. Ubu niyo twavuga ngo gahunda zirahindutse, turarara ahangaha, ahubwo n'abatashye bagenda bagaruka, ntago bavamo ahangaha, bakunda mu nzu y'Imana. Rero nta kibazo cyo kuza gutarama, dutaramiye Imana. Gosheni mubanguke, ko mutaza vuba vuba, ariko nimubanguke, mikorofoni muzitunganye vuba kugira ngo twumve indirimbo. Manuel nawe ashoje avuga ngo iyi nzira natangiye nkeneye inama. Amen. Inama zirakenewe zitangwa n'Imana. Urubyiruko, haleluya. Ese ko mwitonze cyane, niyo systeme mwakoresheje uyu munsi? Ndashaka umusore wese n'umukobwa wese ahaguruka atere haleluya. Gatatu. Ndashaka iyi hariya muri kiriya gihande, haleluya, amena, amena, sawa. Urubyiruko gusa, ariko hariya turahera hariya, haleluya, amena, amena, kwa kundi. Gatatu. Reka nisabire n'abantu batari urubyiruko turebe ko dufite imbaraga zirusha iz'urubyiruko. Abatari urubyiruko nibo bagiye, turahera hariya, haleluya, amena, amina, sawa. Kandi duhagurutse. Kabiri, gatatu. Ahangaha sinzi, hari abantu batari urubyiruko, hari n'abantu batubatse. Abo ngabo ngewe sinzi uko nabafata, abo ntago mbizi ibyabo nyine. Hari ukuntu Imana ireba abantu ikavuga ati ibi ni ibiremwa bitangaje gusa, ariko Imana ishimwe cyane. Amen.